kubera ibikorwa byabo bibi. Niyo mpamvu umuntu yinjira mu nzu y'Imana nk'ujya mu isoko, akinjira mu nzu y'Imana nk'ujya muri stade, nk'ugiye gufana Rayon, akajya mu giterane ameze nk'aho Rayon Sports na APR byakinnye, agapfa kwinjira, akinjira uko abyumva, yambaye uko ashaka, avuga uko ashaka, ateye uko ateye, kandi uko yinjiye akaba ariko asohoka. Kubera iki? Abari muri urwo rusengero basangira inzoga, abo mu rusengero bajya kugura bose indaya, abo mu rusengero usanga bose bafite ubuhararumbo, abo mu rusengero basangiye amanyanga, basangiye amafuti n'amakosa, basangiye ubwescro. Mu nzu y'Imana abantu barahazinukwa kubera abandi. Ahera nifuza kuzagerayo Zaririmbana nabaho indirimbo zo kunesha. Aho hera nifuza kuzagerayo. Zaririmbana nabera indirimbo zo kunesha. Bamwe murabo banyamahirwe babaciye ibihanga, abandi barungwaho amabuye babateka mu mavuta. Babonaga irembo rifunguye kandi gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane. Umukiza bari hafi. Bamwe murabo banyamahirwe babaciye ibihanga, abandi barundwaho amabuye babateka mu mavuta. Babonaga irembo rifunguye kandi gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane. Umukiza bari hafi. Ahera, ahera nifuza kuzagerayo. Nzaririmbana n'abera indirimbo zo kunesha. Ahera, ahera na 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 ya na ni rimba na na baho indirimbo zo kunesha. Umva, nubwo ntazi kuririmba ariko hari ijambo, hari indirimbo imwe ivuga ngo n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Umuntu wese rero mu mbaraga ze afite ajya aririmbira Imana, abyinira Imana, ntabwo Imana igireba ko twabikoze neza gusa, ahubwo igireba umutima wabikoze. Iyi ndirimbo ndayikunda. Ngo bamwe muri abo banyamahirwe ngo babaciye ibihanga, abandi baterwa amabuye, abandi babateka mu mavuta, ngo ariko ngo imbaraga bagendanaga bari gupfa, ngo babonaga ijuru rikinguye, ngo kandi umukiza abari hafi. Ngo rero twifuze natwe kuza gerayo. Ako karirimbo ndakabatuye, Imana nibaho umugisha. Ndabashuhuje rero cyane abakunzi ba mama Charlene. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, ndabishimiye kandi ndabanezerewe. Turashimira Kristo wabanye natwe mu myaka yatambutse, akaturinda no muri iki cyumweru cyashize, hanyuma akaba aduhaye uyu munsi. Nubona Imana ikurinze ntukagira ngo ni ibisanzwe, uyu munsi Imana iguhaye iba yawimye abandi. Hari abatangiye urugendo bagiye nk'aho wagiye batigeze bagerayo, hari n'abagezeyo bagaruka ntibasubire iyo bavuye, ariko wowe wagiye uragaruka. Hari abantu bashakaga kubaho nk'uko uriho, hari abantu bashakaga ubuzima, hari n'abari babufite ariko batahawe kububamo. Uyu munsi hari abakire benshi bagiye, hasigara abakene. Uyu munsi hari abari bafite ibiryo bagiye, hasigara babibuze. Uyu munsi hari abantu bari barasinye kontra z'akazi bapfuye, hasigara abashomeri.
uyu munsi hari ababyeyi bataye abana babo hasigara wowe utagira n'umwe. Uyu munsi hari abana babuze ababyeyi hasigara wowe udafite abana. Uyu munsi hari ibintu byinshi byatambutse bibi, burya si uko uzi kwirinda, si uko uzi gusenga, si uko uri umukiranutsi, ntabwo ari uko ufite kategori ya danje kugira ngo utware imodoka, si uko uri umuhanga wo kwicara kuri vora, ntabwo ari uko urya ibirinda indwara n'ibitera imbaraga, ntabwo ari uko bagukingiye. Impamvu utapfuye Imana yakongereye uyu munsi kugira ngo utunganye ibidatunganyije. Nubona Imana iguhaye umunsi, ntabwo Imana iba iguhaye umunsi wo kuyigomera, ntabwo iba iguhaye umunsi wo kuyivaho, ntabwo iba iguhaye umunsi wo gusambana, ntabwo iba iguhaye umunsi wo kwiba, ntabwo iba iguhaye iminsi yo kuba umugome, ntabwo iba iguhaye iminsi yo kubangamira abandi. Iba iguhaye umunsi wo gutunganya ibidatunganyije. Nubona bukeye ujye uharanira kuvamo icyo Kristo yagufatiye, kandi ujye ugerageza kuvamo umumaro wawe w'icyo wagombaga kumara. Kubera ko uko Imana iguha iminsi ni nako inayigabanya, byose bituruka mu kiganza cyayo. Kwicara ukavuga ngo ni biri mu nshingano zayo kundinda, wibuke ko utayihemba ku kwezi, ku buryo twavuga ngo itanakurinze wajya kuyirega, kuko inakwishe ntacyo wavuga. Dushimire Imana kuko turiho, ntabwo uwapfuye burya yari abonye igihano, nta n'ubwo uriho abonye igihembo. Hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami, kandi n'ubayeho biterwa n'uko abayeho. Ubundi ntukarakazwe n'abagusize, kuko umuntu agusumba bitewe n'icyo ahagazeho. Ushobora kwibwira ngo yaragusize ariko ugasanga ahagaze ku bikenyeri, ariko wowe ugasanga uracyari hasi ariko uhagaze ku nturusu. Ibyo bintu ntibikomera kimwe igikenyeri cyanyagiwe gihita cyitura hasi, ariko inturusu ishobora kunyagirwa ibihumbi n'ibihumbi ntigire ikintu. Twese rero duharanire gukomera mu buryo bw'agakiza, kuko gukomera mu buryo bw'agakiza nibyo bitajya byoroha, ariko gukomera mu buryo bw'umubiri bijya bishira bikarangira. Hanyuma tugiye kuganira ijambo ry'Imana, hanyuma ndashaka kubabwira ngo Imana ijya yivuguruza. Ndashaka kubabwira ko Imana ijya yivuguruza. Turebe muri Samweli, igitabo cya mbere cya Samweli mu bice byaho bitatu, umurongo waho wa 14. Nicyo gitumye ndahira inzu ya Eli nti, icyaha cy'inzu ya Eli ntikizahongerwa ikiru n'igitambo cyangwa amaturo iteka ryose. Icyaha cy'abahungu ba Eli ntikizahongerwa ikiru cyangwa igitambo icyo ari cyo cyose kugeza iteka ryose. Mureke tuganire aya magambo. Haleluya. Ndashaka kubwira abantu ko Imana ijya yivuguruza. Mwigishijwe ko Imana iyo yavuze ibisohoza, kandi uko niko kuri. Ariko Imana ikubwira ubirimo, iyo bivuyemo nayo ishobora kubivamo. Icyo kimenye. Kandi ntimukagendere ngo umuhanuzi witwa runaka Imana yari yaramubwiye ngo izamugirira gutya, izamuha imodoka, ngo yarasambanye abaye umusambanyi ngo ariko imodoka arayimuhaye. Umva, ntukagendere kuri izo furi. Menya ngo Imana ikubwira ibintu birimo, wabivamo ikaba yabivamo, ke ntaho wayireka. Dusomye aya magambo, nta gitambo ngo na kimwe, nta n'impongano n'iyo ngo kugeza iteka ryose izahongera ibyaha by'abahungu ba Eli. Aba bahungu ni bwoko ki? Uyu Eli dusomye yari umutambyi witwa Eli. Mbibutse ko abatambyi ba kera ntubahuze n'abubu, kuko abatambyi b'ubu ntabwo mbivuze ko ari bose, nubwo ari benshi. Abantu ba kera bajyaga gutoranywa kugira ngo babe abatambyi, ntabwo ari bo babyiyitiriraga ngo ndi umutambyi. Nta nubwo ari abantu babimikaga ngo ni abatambyi, ni abantu babaga batambyi, kuko ijuru ryururutse ubwaryo rikimikisha abantu amavuta rikavuga ngo wowe nkugize umutambyi. Bishatse kuvuga ngo si ibyo bapapiraga. Ariko ubu ngubu hari ibigambo nanga njyewe. Hari igihe uhura n'umuntu ukabona baramushoje, komera mutambyi wawe. Umutambyi umeze nk'ihene y'agasozi abaho. Umutambyi umeze nka ruhaya abaho.
umutambyo usambana n'abaririmbyi, umutambyo ugenda arabye indimi kubera uburaya bwe n'ubusambanyi n'ubuhezi bwamurenze, umutambyo ukora divorce gatanu, none mukaze kunutsa inzu y'Imana, ariko ntimugafata ibintu by'Imana bihumura ngo mujya kubinutsa. Ye komera komera mutambyo, umutambyo umutubuzi abaho, umutambyo uvuga ngo iravuze itavuze abaho, mutambyo ubeshyera Imana. Ntabwo abatambyi babyiyitaga, nta nubwo ari abantu babibitaga, abatambyi n'abaga abantu babaga babyerejwe kandi bizweho n'ijuru. Ariko umuntu aricara ati ngenda apoteri, agahita ahamagara umuntu ngo ino nyimike ku bupoteri. Ubwo bupoteri bwanyu n'ububishopu bwanyu mwishyizeho, mu minsi iri imbere uzareba ubupoteri n'ubwo buki bwose buzabanukira wicuze icyatumye witwa apoteri. Apotre maze rero baba bameze nk'abami mu nsengero zabo, haba hari intebe zimeze nk'izaba sultani. Sultani ngo nimba ari abagabo muri kongo bagira intebe ngo ziticarwaho n'undi muntu, bagira ibikabyo yeba badata we ngo ni abatangi ngo ni ba apotre. Mureke mbivugiye kuri kamera isi yose iri kundeba, ibizina mwiyise bamwe mukiyita abapasiteri, abandi mukiyita abahanuzi, mukajya kugura imiti, mugashaka imiti kugira ngo muhanure ibintu bisohora atari imbaraga z'Imana, mugafungura isengero mukoreshwa n'izindi mbaraga, muri mu nyungu zo kugira ngo ibifu byanyu byaguke. Mu minsi iri imbere ndabivuze mpagaze mu butware bw'Uwiteka, mu minsi iri imbere uzicuza urwo ruzina wiyise. Uzi ko yabyiswe n'Uwiteka azarinda apfa agende mu ijuru, Imana ikimushyigikiye. Ariko mwebwe mubyihomamo ukabyihomaho, mu minsi iri imbere Imana imva muzarwara amavunja, muzotsa ibigori mu bure n'ababibagurira, aya macano mwirirwa mwirukaho. Ye baba yeye Imana ni ntabare we, reka nkubwire uzicara uri wenyine nta wundi muri kumwe, wicuze icyatumye wiyita apotre, uzicuze icyatumye wiyita bishop, uzicuze icyatumye ufungura urusengero, uzicuze icyatumye uhagarara imbere y'abantu, ubwawe ibimwaro bizagufata, uziyambura iryo zina nta uri kwambuye, kuko ari byo wiyometse watari Uwiteka wabikometseho. Nakari gaciyeho ubwo biba byaje nkabivuga. Amina, ariko uyu mutambyi, umutambyi Eli yari yarahawe ubutambyi n'ijuru. Ijuru ubundi hari ibintu bibera mu ijuru mu isi bigahita bisinywa. Mureke mbabwire, umutambyi w'Uwiteka niyavuga ni ukuri kose itumenya ngo yahamagawe n'Imana. Niyo arimo aragenda, niyo ayoboye itorero, niyo arifunguye ibikorwa bye byose, ubona ko Imana igize ite ibyicayemo. Ariko hari igihe njya kuri izi mbuga nkoranyambaga nkareba ngo hibimitse runaka, nkareba abo bantu bahaye ubushumba, nkasanga njye n'ihene zanjye n'ingurube sinazigwa ngo zindagirire. Umuntu utaragira n'ingurube aragira intamate, umuntu utiragira ajya kuragira, umuntu wananiwe kuragira ubugingo bwe ajya kuragira ubw'abandi gute? No, ayo mazina muzayiyambura. Reka nikomereze, ariko burya ndanabahanuriye ngo ni uko ngenda hanura. Rero nyine mpanura ibikomeye nk'abayoboke ngira nyine, ariko burya ndahanura. Kandi n'ubu ni ubuhanuzi ureba ahantu bwandika, kuko amaso yanyu azabireba. Hanyuma uyu mutambyi yari yaratowe n'Imana, Imana imugabira umurimo wo gutamba, yagusabiraga umugisha ukawubona, yanakuvuma ukabibona. Kubera rero kunezeza umutima w'Imana, hanyuma Imana iravuga ngo uhereye nonaha mu nzu yawe. Imana iha amasezerano, amina, Imana iha amasezerano umutambyi Eli yo ku rubyaro rwe. Nkuko natwe Imana yaduhaye amasezerano yo ku bahungu bacu n'abakobwa bacu, tuba tuyicaranye Imana ikakubwira ngo uyu mwana wawe azamera gutya na gutya, azavamo gutya na gutya, tukicara tuzi amasezerano y'abana bacu. Nawe yari afite amasezerano y'abana be, Uwiteka aravuga ngo mu rugo rwawe ntawo kuntambira uzahabura, kandi Imana ivuga ko izagendera muri bo iteka ryose. Imana ibwira abahungu ba Eli ko izakorana nabo mu myaka yabo yose yo kubaho. Hanyuma ndashaka kubwira abantu ngo Imana ijya yivuguruza, ariko Imana yivuguruza ku wivuguruje, ariko ukomeje Imana igakomerezanya nawe. Abakubeshya yuko Imana itazabivamo, abakubeshya ko itazabihindura bigushuka. Wige gutinya Imana, ube mu cyubahiro
cy'Imana kandi ugihora uyihindura umushyitsi Imana irivuguruza. Abahungu ba Eli baragenda bagirana amasezerano y'umugisha n'Uwiteka, kandi impamvu bagiranye amasezerano y'umugisha n'Uwiteka nuko bakoreye Imana kandi bakayumvira na papa we. Hanyuma ngo Eli yanga guhana abahungu be akajya yanga kubacyaha. Dufite ababyeyi batajya bacyaha abana babo, yego bakabihorera, ariko uzabimenya ushashe batangiye kugutera amangumi. Yego ujye ubareka, ubarekera uburenganzira bwabo n'abana b'abakobwa barabyiruye mama shenge, ujye ukomeza ushyigashyire amabi yabo, amahano yabo. Umunsi baguhindukiriye warabaye umukecuru utakigira imbaraga, niho uzamenya ngo iyo mbabwira bakananira narababwiye. Umva abahungu ba Eli amakosa bahise bakora, bagendera mu munyenga yuko ari abatambyi, kandi aho ngaho aribo batambira Uwiteka, aribo bayoboye ubutambyi bwose. Ba abana ba Eli ni nk'abana b'umushumba, ni nk'abana b'umupasiteri. Nyine umwana wo kwa pasiteri ubundi ntakorwaho cyenyege, kandi papa wari we uyoboye itorero. Umwana wo kwa bishop runaka, umwana wo kwa runaka, abana b'abayobozi nawe urabyumva mu itorero. Abahungu ba Eli abatambyi nawe urabyumva. Abahungu barangije bakora amakosa akomeye, ngo hari iki reka nyite ngo ni ikirushe. Baruzaga inyama gifite inuzi imitwe itatu, ngo bashyiraga mu nyama bagahita bazizamura bakazirya. Hanyuma ngo abakozi b'abatambyi hari ukuntu iyo bajyaga gutamba, hari ukuntu bajyaga bafata ibinure, hanyuma bakagira gute ibinure bakabitamba. Mbibutse ko kera abantu batangaga ibitambo by'amafizi, ibintu nk'ibyo byiza kandi bisobanutse. Hanyuma ngo bamwe bashinzwe gutamba ibitambo babaga bari kubitunganya igihe cyo kugira ngo abantu barye inyama. Ubundi ibitambo barabyotsaga, hanyuma wa muhumuro w'inyama rwa rugimbo bya binure ngo bikazamuka mu rutambiro, ngo bikagenda, hanyuma ngo Uwiteka agahumurirwa, kuko kera nibwo buryo batambagamo ibitambo Kristo ataragira gute ataragaruka. Abo bahungu rero, abo bakozi b'abatambyi, ibyo bagombaga gukora akazana icyubahiro cy'uko ari umutambyi, akavuga ati kuri izo nyama ntago ndi buryo zitogosheje, ntago ndi buryo nizirimo isosi, genda ukateho nkeya, hanyuma ugende unyokereze njyewe uyu munsi ndaryizumutse. Barayoboraga, hanyuma ngo iyo bageragezaga, ni Bibiliya ari amagambo uzakomeza uyafate hejuru ku gice cyawo cya mbere, ngo bavugaga ngo ni mumpi izo mugende munkurireho inyama, hanyuma muzinyokereze uyu munsi ndaryizokeje ndaryizumutse. Bakabikora kandi bataratambira Uwiteka. Uzanye igitambo wese bakamukora ibyo, uzanye igitambo wese bakamukora ibyo ngibyo. Ngo hanyuma ngo iyo wababwiraga ngo ni mube muretse tubanze dutambire Uwiteka birangire mubone kurya, ngo baravugaga ngo zituzanire cyangwa tuze tuzifate n'imbaraga. Hanyuma ngo iyo myitwarire y'abahungu ba Eli ngo itera Abisiraheli kuzinukwa ibitambo, birashoboka ko iyo myitwarire yatumye batongera no kuza gutamba ibitambo, bavuga ngo byose ntaho mvuye ntaho ngiye, ngo bituma Abisiraheli bazinukwa ibitambo, ngo babone ibyo gutamba, batanga amatangazo y'igihe bazatambira isesemi kabagira ahangaha, ngo Abisiraheli bazinukwa ibitambo n'abatambyi. Hanyuma ngo Uwiteka amaze kubibona niko kuvuga aya magambo, yaravuze ngo ni ukuri mu nzu ya Eli nta gitambo nta n'impongano bazampa iteka ryose bahongera ibyaha byabo. Hari irindi jambo nasomye muri iki gitabo rivuga ngo nari naravuze ko nzagendana nabo iminsi yabo yose yo kubaho, ariko siko bikiri. Uwiteka agambirira kurimbura inzu ya Eli, kandi uko yabivuze niko yabikoze. Abahungu ba Eli Uwiteka yarabatikije bose barapfa barashira, bazira yuko baciye mu isezerano, aho kubaha Imana barayobahuka. Hanyuma ndashaka mvuge ibi bintu hano, ndashaka kubwira abantu ko Imana yivuguruza ku byo yavuze iyo witwaye nabi. Imana nikubwira ngo mwana wanjye, ni ukuri umwana wayo, icyo gihe umwana wayo ukora n'iby'abana. Ariko iyo ikubwiye ngo mwana w'umuntu, iyo ikwise mwana w'umuntu ukora iby'aba mwana w'umuntu nyine.
Imana ni guha amasezerano ujye ugira imbaraga zo kuyarinda uyarindishe gukiranuka ndetse no gusenga. Ni guha amasezerano kwitwara uko ubyumva ikagwa amasezerano ugakora ibyo ushaka umenye ngo Imana izivuguruza. Naho abagushuka ngo Imana ntijya yivuguruza ku bahungu ba Eli yarivuguruje iravuga ngo nari naravuze ko nzagendera muri mwiteka ariko nihagira urokoka mu rugo rwa Eli barapfuye barashira abasore ba Eli bose barapfa barashira uwiteka ngo ararakara aravuga ngo nta mpongano iri jambo ryanteye ubwoba nta mpongano nta n'igitambo hari amaturo batangaga y'impongano z'ibyaha byabo ariko uwiteka aravuga ngo nta mpongano bazamu nta n'igitambo bazatambira mujye mukomeza mugotomere ibyaha mube bikenya abandi mwitwe ibicamuke hanyuma ujye ugereka akaguru ko kandi uvuge ngo amaraso ya Yesu aracyahari ukagira ngo hari stock wa yadekemo ujye wicanga amaraso ya Yesu si cyabereyeho murya abana na ba nyina amaraso ya Yesu se ntahari amaraso ya Yesu arahari ariko nta stock yayo ufite iri jambo riteye ubwoba ngo ibyaha bakoze nta mpongano nta n'igitambo ngo cyazahongera ibyaha byabo kugeza iteka ryose erega bishatse no kuvuga ngo ushobora no kujya widegembya ngo warababariwe ukanidegembya ngo izakubabarira ntinakubabarire nimba se hano Imana yaravuze ngo nta mpongano nta n'igitambo cy'ibyaha nzemera kugeza iteka ryose ku byaha byabo ikagambirira kubica bagapfa waburi igiki aba bana ariko urabizi ko bari abana b'abatambyi kandi abatambyi ba kera ntubitiranye n'abubona arindi kuvuga bari abatambyi ngo iyo bajyaga gutamba ngo uwiteka akagenda afite ibyaha yahita agapfa ako kanya ngo bamuzirikaga umugozi hanyuma ngo babona yatinze bagakurura intumbi babona bangutse nyina akaza ijambo rirakomeye nimba uwiteka ajya arakara akababara kugeza ubwo avuga ngo ntago nzakubabarira nta mpongano y'ibyaha by'abahungu ba Eli nta n'igitambo kugeza iteka ryose ni ijambo rya nyir'ijambo utinye kandi uhindire Imana umushyitsi nimba uwiteka yarabwiye aba bahungu aya magambo ntabwo ubizi wabirya azakubwira mwige guhindura umushyitsi Imana kandi ibyo kwicara ngo mama wararaye Imana iyo yakubwiye ijambo irarisohora naho wakora ibyaha icyo kintu kikuremo Imana ijya yivuguruza ku bahungu ba Eli yarivuguruje nicyo cyambereye umuhamya yuko Imana yivuguruza ndashaka kubwira abantu ndi gusoza babwira ngo nimwige gutinya Imana nimwige gutinya Imana mwige kugendera kure y'ibyaha kandi izo nyigisho zo kubabwira yuko Imana iyo yavuze ikintu igisohoza iragisohoza ariko irivuguruza iyo mwavugani yahera niho igomba kugusangiza kugusubiza iyo igusanze ahanduye irivuguruza Imana ndumva ashaka ko dusenga gutinya Imana ni kuzura umutima wawe ijambo ry'Imana riravuga ngo urabikora nkakwihorera ukibwira ko mponye nawe bari abahungu byari bishwakumye byakundaga inyama aho kugira ngo bagire umutima wo kugira ngo bafashe abisiraheli gutamba ibitambo babibafashemo nk'abatambyi Imana yari yarashyizeho bazanaga inyama imitima yabo ikaba iyokotsa hewe nimunyokereze ndaryizokeje ndabireba byakanuye amaso mu rusengero kandi ari abatambyi hanyuma ngo bana bahugura bati rero mwakihanganye koko tukabanze tugatambira uwiteka nimutazinzanira ndaza kuzifatira ku mbaraga ubarebe uko barebaga uwiteka akabireba abisiraheli bakazunguza imitwe bagataha bababaye uwiteka akabibona abandi bagataha bitokomba batari ko bari abahungu ba Eli we uwiteka akabyitegereza burya ni imana ubikora ikakwihorera ukibwira ngo ntiri kureba ariko ngo nzaguhana byose mbishyire mu maso yawe uko bikurikirana mani turengere mani batabare mani bagirire neza kuzimura abisiraheli bitamo dufite abashumba batumye abantu bazinuka inzu y'Imana dufite abapasiteri batumye abantu bazinukwa hera dufite abahanuzi batumye Imana abantu bazinukwa inzu y'Imana dufite abavuga butumwa bateye abantu kuzinuka
abantu benshi bafata inzu y'Imana bakayifata nka stade, abandi bakayifata nka kabyiniro, abandi bakayifata nk'ahantu hasanzwe. Niyo mpamvu umuntu ashobora gukata ku rusengero akinjira n'amasigara akakubita mu mufuka kumva ni mu kabari. Niyo mpamvu umuntu yinjira mu rusengero uko asa kose n'uko areba akumva ntacyo bimutwaye, kuko abahicaye basangira na wakabari, ababicaye ahabicaye aho basangira inzoga, abari muri urwo rusengero two ngo n'abarokore basangira itabi, basangira ubugambanyi. Abantu bagiye bazinukwa mu nzu y'Imana, abantu bagiye bazinura abandi mu nzu y'Imana kubera ibikorwa byabo bibi. Niyo mpamvu umuntu yinjira mu nzu y'Imana nk'ujya mu isoko, akinjira mu nzu y'Imana nk'ujya muri stade, nk'ugiye gufana Rayon, akajya mu giterane ameze nk'aho Rayon Sports na APR byakinnye, agapfa kwinjira, akinjira uko abyumva, yambaye uko ashaka, avuga uko ashaka, ateye uko ateye, kandi uko yinjiye akaba ariko asohoka. Kubera iki? Abari muri urwo rusengero basangira inzoga, abo mu rusengero bajya kugura bose indaya, abo mu rusengero usanga bose bafite ubuhararumbo, abo mu rusengero basangiye amanyanga, basangiye amafuti n'amakosa, basangiye ubwescro. Mu nzu y'Imana abantu barahazinukwa kubera abandi. Nagira ngo soze nkubwira ngo nubona wazinuye umuntu inzu y'Imana uzahita umenya ko nawe Imana itazakwemerera kubaho. Ntabwo Imana ishyigikira abayiho n'abayisubiza inyuma. Imana ikunda abayiteza imbere ndetse n'abayungura. Tugiye gusenga. Shitani yakubwiye ko ibyo ukora byose Imana izagusubiza, ndetse n'abantu barakubwira ngo aho muri Imana ntiyivuguruza. Njyewe nje kukubwira ngo Imana irivuguruza. Mureke dusenge. Imana nikubabarire, Imana iguhe imbaraga, Imana iguhe kuzinukwa ikibi n'igisa nacyo, uve mu nzira y'umwijima wikihumuriza ngo izabisohoza, kandi wicaye hejuru y'amahuri. Yego, reba umwanya Imana yagusanzemo ijya kukubwira yamigisha, hanyuma ubu tuvugana urebe aho usigaye wicaye. Mana y'ubutware n'ubushobozi, urera kandi urakiranuka, uri umunyembaraga, uradufasha kandi ukadushoboza kugira ngo tuvuge ijambo ryawe ryiza. Maze kuvugana natwe mu ijambo kujya wivuguruza ku bantu bivuguruza. Uri Imana ijya yisubiraho ku byo yavuze, mu gihe abandi nabo baba bisubiyeho mwavuganiye. Ndagusenze nkubwira ngo babarira ubwoko bwawe. Muntu watannye agati inzira umwiteho, babazi zawe zigere ku bakurikiranyira ijambo ryawe, kandi ubeze ubatunganye, ubabyutse ndetse ubahe gushikama no gukomera. Imbaraga n'amavuta bibe ku buzima bwabo, gutsinda no kunesha n'ibibabeho, kugira ngo amasezerano bayabagarire, bayarinde kandi nibahabwe umugisha. Ngaho rero Mana, ubutumwa ubuherekereshe imbaraga z'umwuka wera, ubwamurureho imyuka mibi n'ibitero by'ikuzimu, kandi Uwiteka icyo ushaka n'icyo ugambiriye gikorwe. Ubwami bwawe bwamamare mu izina rya Yesu, amena. Ndabashimiye rero kandi mbashimiye ko mukomeje kumva ijambo ry'Imana. Ubu butumwa buri muri iri jambo ntubwihererane wenyine, hanyuma ukomeze ukore share, wandike aho hepfo kuri comment, ukore subscribe utarayikora, kugira ngo ukomeze ukurikirane ibiganiro. Nimero zanjye za telefone n'iziri kuri WhatsApp ziri aho hepfo. Hanyuma y'amahoro ibaho umugisha, mbifurije guhirwa. Amena.